Marina ati: "Ndabiyamye, ikibuno cyanjye sinakibagishije ndetse sinacyongeresheje." Yes, reka twizere ko mumeze neza cyane, mwe mudukurikirana hano kuri Bikorwa Official. Nk'ibisanzwe twagarutse mu mwanya w'amakuru abagezweho mu ruganda rw'imyidagaduro. Ikaze. Ngo bimeze bite rero? Umuhanzi Marina yahakanye amakuru y'ibimaze iminsi bimuvugwaho ko yibagishije akongeresha ikibuno. So ahamya ko ibyo abantu bamuvuzeho byamubabazaga cyane, kuko babigarukagaho we aryamye kwa muganga, ndetse yababwiye indwara afite yari arwaye. Ibi Marina yabigarutseho mu kiganiro cyihariye yagiranye n'ikinyamakuru Igihe, nyuma yo gutaramira abakunzi be bo mu karere ka Rubavu ku itariki 30 Gushyingo 2024. Ni mu kiganiro yatanze nyuma yo kuva ku rubyiniriro, Marina ubwo yari abajijwe ku byo kwibagisha, yarabihakanye, ahamya ko atari ibintu yakora. So abajijwe niba yaba yarongereye ikibuno nk'uko byavugwaga, Marina yagize ati: "Ukuri ni uko nakora ibyo bintu, Imana ibindinde." So Marina mu buryo bwo gutebya yavuze ko nubwo abantu bakomeje kuvuga ko yazanye ikibuno, ahubwo we ngo azi ko yananutse atakigifite kinini. Marina wongeye gushimangira ko ibyo abantu bamuvuzeho byari ibinyoma, yijeje abakunzi be indirimbo nshya mu gihe cya vuba mbere y'uko umwaka urangira. Marina ni umwe mu bahanzi bari biyambajwe mu gitaramo cyo kurwanya agakoko gatera SIDA cyabereye mu karere ka Rubavu ku itariki 30 Ugushyingo uyu mwaka nyine turimo, aho yahuriye n'abarimo Riderman, Platina, Juno Kizigenza ndetse na Niyo Bosco. Marina nk'uko mubyumva ntago yigeze abagisha ikibuno cye, we arabihakana, nk'uko tuzi abandi bagiye babikora nka ba Yolo The Queen. Turabazi kera cyane bari bananutse, baje kwiyongeresha bagira amataye manini cyane, gusa Marina yabihakanye. Gusa Marina we ubundi avuga ko yari arwaye malariya, kandi ko aha yari ari mu bitaro yari yaravuze ko arwaye, ariko abandi bantu inkuru barayihindura, bavuga ko mu bitaro ahari yibagishije ikibuno akanacyongeresha. We mu magambo ye yigiriye ati: "Iyo nabonaga buriya butumwa byarandakazaga cyane, kuko nari nzi ko atari ukuri. Njye navuze ko narwaye malariya, bo babihindura ibindi bintu. Ntekereza ko umuntu wese ukurikirana imbuga nkoranyambaga yabibonye. Ntabwo nabikunze kuko bari kubeshya cyane, ariko byarambabaje." Ayo ni amagambo ya Marina, mubyumve neza, yari ari mu bitaro arwaye malariya guys. So ayo ni amakuru yari agezweho mu ruganda rw'imyidagaduro, ni update twashakaga kubagezaho. Turabashimira ko mudukurikirana umunsi ku munsi, turabikunda ko mubana natwe umunsi ku munsi. Nawe mu zindi nkuru ziri buze gukurikiraho, bye.